Yaduhaye, mumuhe amashyi. Ubu impamvu yabazanye hano, amakuru amwe ndagira ngo nakubwiye. Twabatumiye, twarabahamagaye ku mpamvu uzi z'ibi birori byawe. Hanyuma nanone ndagira ngo uze kunyemerera, ariko mwakomeye Imana mugakomeza. Urabona ko ameze neza, ameze neza. Nubwo kakaririmbo wa mwana yari arimo akaririmba, ariko ni byiza, ibirori ni byiza. Ndagira ngo wongere nanone urebe ibintu byawe, hanyuma uze kureba n'ibintu. Umuryango ushobora kuba uzimo bakeya, ariko ndakubwira uko bimeze. Ngiye kuvuga rero amakuru y'iki cyicaro, impamvu turi hano n'umuryango. Rero umukunzi wawe Christophe, aya makuru urayazi ko umukunzi wawe? Urakoze cyane. Arimo kumbwira ibyo ndimo kubabwira, bimwe niwe urimo kubimbwira. Arimo kuvuga ngo arabizi, amakuru yose arayazi. Rero uyu muryango urangajwe imbere n'iyi ntore, umusaza Elias, baje amambere, baje gusaba irembo iwacu. Ayo makuru nanone twarayakubwiye. Baza ari wowe baje gufatira irembo, bashyiraho abarinzi, ndetse abarinzi bamwe barimo banyabusenge bangaze, ndetse no kubashimira habaye umunsi wa none. Baza baje gusaba nde? Wewe. Kandi baje kugusabira Christophe ngo bagere hano. Ngira ngo inkwano zimwe wazibonye hano, izindi zageze mu mafamu yacu. Izi nzoga zose turimo kunywa hano, urimo kubona ibibindi biteretse aha ngaha, nibyo bazanye. Nta kintu na kimwe batazanye mu bibaho byo gusabisha, ari wowe baje gusaba. Mbanje kugushimira kuko waduhesheje agaciro, warakoze cyane. Turagukunda kandi tuzakomeza kugukunda. Hanyuma bamaze gusaba turabemerera. Umuryango wacu tubyigaho, turavuga ntabwo twareka kubaha umugeni nkawe, kandi baje kugusaba, kandi banyuze mu nzira nziza. Amakuru yo kugusaba nuko yagenze. Hanyuma twagutanze, ariko ntitwagutanze habi, twagutanze aho udashaka. Twasanze bikwiriye kuko ari wowe waba umutima w'uriya muryango, uvura umusore wabo witwa Christophe. Ndetse twasanze hari uburagiro nyakubahwa, uko niko byagenze. Hanyuma twemezanya twese ko ari wowe waba igisubizo. Niyo mpamvu rero ngira ngo uyu musaza ureba uri hano niwe urangaje imbere y'aba bose, mu izina ryabo bose. Ndagira ngo agusuhuze kuko uri umwana, ibindi ndaza kubikubwira hano. Maze wanyemerera wamweretse umuryango ntabibonye, ariko nanjye reka mbakurikiye ko ubutumwa bantumye nanjye ntumetse. Nuko hanyuma. Maze rero banyamuryango, dore umugeni. Uyu twazamukiye imisozi, tukamanuka ibibaya, tugatambika, intsinzi y'umuryango ni iyi ngiyi. Imana nayo muyihereza icyubahiro. Wagiraga uti: "Bahungu banjye mwese muri abanjye, ndagira ngo ubagaruze." Waba ufite ipfundo ushaka gupfundika n'iryo upfundura, ngaho komeza umuvugiho. Urakoze cyane Elias. Ndagira ngo umwana nanone uburenganzira bwe asubire mu biganza by'abasaza, niko bigenda. Hanyuma tuze gusaba MC twongere, kandi wowe wakwiyicarira ngo ibindi MC arabikora. Ahasigaye na Christophe ngira ngo arimo kurangiza, nawe arebera kure. Ndagira ngo umurimo wacu ni uwo nguwo, ni Nuko abasaza barakoze, ntibafashe cyane. Uyu mwanya rero ugezweho ni umwanya wa Christophe na Donat, ariko mbere ya byose muze kugenda mukoma amashyi, kuko nabwiye babandi bafite umushiha n'abafite indinganire inaha. Indinganire ntabwo zikera, zisaba ifumbire. N'umuziritse nta fumbire tugiye kwikora ku munsi mukuru, ahubwo mutuzanire impano y'ibyishimo maze mukaba kibanza. Banza umutwaze ndini, mutwaze nyamuneka. Uyu Donato uzamurinde inkoni. Rero nabonye watunze inkoni, ntuzamutunge inkoni cyangwa umutunge agatoki, kuko nzaba mubandikire. Yego, igira imbere, igira imbere, igira imbere, ubanze usaba uburenganzira. Yego, twa mujenerali afite abesikoti bameze neza. Nawe aravugisha. Aravunyisha, banza uvunyishe. Yego, umva abasore, murebe Christophe maze mumusuhuze. Yego, kandi ye wa musore wanyu siko akuze ndi. Nibyo. Abatoza rero umuha amashyigo, abasore neza. Kandi basore, iyo wakiriye uba wakiriye, iyo nyir'umuringa aje murabizi. Mwakiriye, munyereke ibyo mwakiriye. Okay, nyir'umuringa nuko cyo nimwigendere. Abasore mubashimire cyane ko baturindiye umukobwa. Maze rero Kristo ahagarara uri mu muryango wa ba Donata, Dona nawe uhagarara uri mu muryango wa ba Christopher, maze ye nahagarara hariya ati oye. Maze rero ubwo umuhobera, ndabizi ntujya ugenderaho. Umusore wanjye Christopher ntajya agenderaho, agendana impano. Murabona ko ari kumwenyura, afite impano y'ibyishimo, ariko hari n'impano y'ururabyo yateguye, hari indi mpano yindi nkuru cyane agiye kwihanangiriza ba basore zangarama bangarama bahamagaraga Donata we muri hehe, muri hehe. Maze rero zamura, manura, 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 utyo utyo, ati ntimuzongere kumpamagara kuri MTN cyangwa kuri Airtel, kuko mwikundira njyenyine, yarabinyemereye, nta n'umwe azongera kubyemerera. Amashyi ngo kati Dona bati mwatangiye kuko amategeko, uriya musore wanyu siko ategeka cyane, ati zanjye nsanga byahiye, ibitekere kuri saa 2 ku isahani. Mumuhe amashyi cyane. Aha utyo, iryo ni itegeko rikomeye cyane. Dushimira n'abagore bahisha ku gihe n'abahisha bakereye, ngo tubabwire uyu munsi wihane. Atiyo ati ndagukunda cyane, ati rero ufite n'ururabo rwiza, ati urukundo rwacu ruzahoreho, kandi ye atakira ururabo, ati uzambere umugore mwiza. Kacikaci, ndagira ngo mbwire abafite umushiya aka kanya n'abarakaye basohoke, none abishimiye umukobwa cy'inyumba. Mama ye, maze rero ati naguteguriye impano y'ururabo, ati si impano y'ururabo gusa, ati hari n'indi rwose nateguye. Abafite impano ya Christopher muze, yakeneye Donata, kuko se bize ngo mwigire hafi barene, maze ube hafi uze kwakira izi mpano, ugende uzakira, uzakirana ubwuzu. Wayibonye impano niyi? Abareba impano se ni bande uretse Donata wayibonye izi saha? Ninde wayibonye? Amashyi ngo kacikacika. Maze rero Donata ati utanga uwakira nawe aratanga. Abafite impano ya Donata, ati njyewe nakwiye triangle, trois angle, three angles. Ye ati nyibwe, ati mugabo mwiza, warakoze kuntoranya, ukantoranya mu bandi bakobwa, kandi nanjye nkabikwemerera. Ubwo wa mukobwa yaraminuje, hari abatabizi. Nuko amashyi menshi ngo kacika ati kandi tuzatwubakane dukomere. Nyuma yabyo rero, nyuma yo gushimirana, bati nabo natwe twateguye gushimira, kandi ubwo twateguye gushimira turabanza dushimira ababyeyi. Dona iyo ntebe muyibe hariya, reka tubegere hariya, abategura uruhimbi barutegure, maze nibarangiza baze guhabwa ibyicaro rwose. Ibyicaro byabo birahari, birateguye neza. Nuko kandi abafite impano namwe muze kuba hafi. Ndagira ngo mbabwire, munabonye abasore bafite ibibazo kandi ibisubizo bifite aha, mu bisubizo mu kanya ndaza kubereka hari ibibazo. Namwe muze, ntibugire ngo zinadagiye, oya, aracyari kumwe namwe, ariko biraza gukomeza kumera neza. Nuko reka nsabe ababyeyi, burya umwana iyo agiye kuguha hari igihe biba ngombwa ko umusanga. Ni byiza ubwo wicaye hariya, ariko banza utuzanire ubusore, buzanire umuryango wacu. Dona muzana ubanza kwereka ababyeyi, nurangiza kubwereka ababyeyi urabona ko wagiye na mama rero nawe ubyara Donata, umubyeyi ubyara Donata yigire hafi umwanya Donata ari kare muri kigali ko bavuga mu cyongereza bavuga ngo where are you, mu gifaransa où es. Twagenda gukomera amashyi kuko ibi byose adasoza neza, ntabwo turi kubigeraho neza. Ubu mwese muba mwagiye gutembera, bamwe mwagiye guhinga, ariko ku bw'ibyo impano Donata ni umubyeyi we, muyegereze hafi maze rwose bigende neza. Mwegere, mwegere. Yewe imushyikirize maze agende na Christophe, ubwo bajyana aze gufata impano nziza cyane y'urugori. Ati mama warakoze, ati uzahora udutegeye urugori, tuzakomeza gukoresha ishema. Ati rero, ati mama warakoze, ubwo wakoze wagize neza, wagize neza. Ako gafoto nyaboneka mugeze hasi kugira ngo ifoto izagere neza. Maze rero ubwo bimeze bitya, ni mubyeyi tubanza gushimira, nimuzanire intebe, nimuzanire intebe, nimuyinzanire hano maze muyinterekera aha hafi. Muyigeze hafi, muyigeze hafi. Umubyeyi niwe wa mbere tubanza gushimira, mwegereza aho hafi. Nibagushimira baguhe n'icyicaro, maze wiyicarire utuze mama. Christophe arakabaye kera twebwe babanzaga kudusaba ngo indamukanyo, indamukanyo y'ubundi igira amahoro. Nuko umwana wanjye warakoze, ati warakoze kumpesha ishema, maze mubyeyi utekane. Donata agiye kubwira mare iyo mpano y'umubyeyi nyaboneka nimuyakire, nibakire abaherekeje umubyeyi, nibakire impano ye maze bagire icyo bakubwira. Maze abazi gusoma, ariko abazi gusoma nabo nabirukanye nabo, abazi gusoma muze gusoma ubutumwa bwiza bwanditse, ubutumwa bwiza bwanditse yego kuri iri kamba. Ati mubyeyi ndakwambika iri kamba, ati kandi ibyo wankoreye byiza ukanyoza ukanyigisha nkaminuza, nkagira umuco mwiza. Maze rero Dona mwegere maze umushimire, utizamura ukuboko gatoya uti mama ubundi wambara ikamba ryiza kandi handitseho ati uri indashyikirwa mubyeyi. Mumuhe amashyi cyane. Indashyikirwa ni nkeya, ni nkeya. Indashyikirwa mubyeyi, indashyikirwa amarembo ya Byumba, iyo ni kaminuza y'inaha. Uzi muri kaminuza y'inaha niko bayita abantu bize muri iyo kaminuza. Mutekera ati rwose kugira ngo n'abize muri kaminuza. Amashyi menshi cyane. Kandi mubyeyi urakoze cyane. Uyu mwanya turawukennye kandi muze kumwegera. Ati babaze nyabaza namenye kuri ari Donatira. Wabo ni guverineri. Akaba no mu nteko. Ati bana banjye namwe ngiye kubashimira. Ati ntabwo mwashimira ngo ngarukire aha kuko ni mukandayishimiye koko. Murakoze cyane. Mubyeyi ifoto ariko iyi foto nyibone ubwo yayifashe rero reka twakire n'abandi. Mubyeyi mumwereke ibyicaro bye maze atwegere. Ati nagushimiye mubyeyi mwana wanjye. Ati ndabaha impano. Ataka nimurangiza kugasoma nimuzagace. Hari umuhanzi waririmbye witwa Kitoko ngo agapapuro uzagace, nurangiza kugasoma agapapuro uzagace. Reka ko ako ntigacibwa Donata, aho uzagasoma ukabike hafi nawe ubwo bazaba bagushimira uzabizirikane. Arakoze cyane. Rero reka twakire ababyeyi ba Donata ba nyirasenge. Papa wa Donata rero nawe uhagaze mu kigo cya wa Donata, niyegere hafi nawe, niyegere hafi yo mama. Se muzako kumuha amashyi cyane. Uwaje kureba ko ari umusore ukomeye cyane kandi aracyafite imbaraga. Yego mama amashyi ngo kake maze urukundo rwongera tuwarakoze kudukundira umukobwa. Ati kandi urakaza neza ukaba umukwe wacu mwiza. Ati twakugeneye impano kandi ubwo impano yacu twayigennye. Uramenye rero uramenye utazakora mu ruhanga rwa sobukwe kandi koko ati uzabona ari abaperezida babiri nzi bonyine bambara izi ngofero ni Museveni na Salva Kiir. Mwamubonye perezida mubaha amashyi cyane. Ntabwo igihugu agifashe, afashe uyu mwanya hano ubu ni ubuyobozi. Amashyi kandi bati turaguha inshyimbo iyi ntugatsikire. Abaganga b'imitsi ubu ngubu akazi kabo karahagaze. Iyo baguhaye inshyimbo kugenda umeze ntuzatsikire, ubwo uzaba ugenda bizagenda neza. Mama ni amashyi menshi kandi ubwo bimeze neza. Ati ndaguhobera kandi ati warakoze. Ati nta n'ibindi nzakwaka, nta n'ibindi, nta kindi, ubu byose urakinguriwe ujye usuhuza. Arabagira akabase kuko ngo bakabanza gukorana. Nibyo uzajya ukora uramenye tutazagenda gutyo. Maze rero ba nyirasenge nabo, ba nyirasenge ba Donata, mu gihe impano imaze gutangwa mube mwitegura, mube hafi. Ba nyirasenge mube hafi. Ba nyirasenge ba Donata ko nababona ni muri hehe. Amashyi menshi cyane tubashimira. Yego ba nyirasenge mugire hafi mwese muzire cyane kwe. Donata agira ba nyirasenge kandi nabonaga mu kanya hari babiri, none ndi kubona umwe ari he. Nyirasenge wa kabiri ari he. Imana afite impano ya nyirasenge y'abanyirasenge. Basore banjye mwicaye mu nguni rero murabona ko ibisubizo bifite. I have your answers. Ati ni impano y'amasenge uze kugendera ibyo Donata akubwira ni nyirasenge wundi. Maze rero ntutwireho nubwo dufite ba nyiraburije, burije ari hehe? Burije ari hafi. Nigire hafi yakire impano ye n'urije. Iyo mpano ye rwose yegere hafi. Bati turamwambika kandi urugori, nawe atuzajya dutegeka urugori kandi uzahora udusengera bigende neza. Imana ba nyirasenge rero ati ni hafi, ati ndakwakira impano yawe. Maze muze kunyongorera ubwo muri buze kubona nyirasenge aje. Abantu bafite impano y'abavandimwe basaza ba Donata bigire hafi, basaza ba Donata bafite impano z'abasaza ba Donata, basaza ba Donata n'abavandimwe ba Donata bigire hafi na abavandimwe ba Donata. Abavandimwe ba Donata mwese mwigire hafi impano zanyu bazizane nk'uko rwose zihari. Izo urabona ko bashatse umuryango w'abasore bafite imbaraga. Ntituzabone Donata, ntituzabone nta kabaraga, tuzabona afite imbaraga. Yego, impano zabo muzibegereze hafi. Mama tuzi ati felicitation, ati donatation. Felicitation ya felista muri donatation. Baba ati warakoze. Ariko uzi ngo gushimira kuriya bariya basore rero mubireba muri iyi muryango bashimira neza, kandi abageni batanga abageni. Ubwo batanga abageni rero Donata mujye mumwegereza impano ayihereze uwo yayigeneye. Ahubwo abakameramani namwe amafoto nze kuyabona kuri YouTube, kandi ariko simbabone kuri ya yindi iriho umunwa w'uyu munsi muri iyi minsi. Kuri YouTube hari iminwa myinshi muri iyi minsi, wagira ngo ni iminwa y'ibitoki, hari n'iy'ibijumba n'iy'imineke. Muze gushyira kuri ya channel yitwa Donata TV, Donata Christophe TV. Iyo muyihimbira aha ngaha nanjye nze kuryoherwa ibi nzabikurikirana. Ati turagushimira. Uriya musore iyo bajyaga kuvoma hari n'igihe yamwibiraga akajumba bakagenda bagahekenya neza bameze neza. Niyo mpamvu yamugeneye akamushyiraho umutuku ati we, ati ubona kuzi neza, ati mushyikira akaruje godo. Uyu nguyu iyo babaga bagiye gufana Kiyovu, bumva ngo Kiyovu yakinnye niyo bafunguraga radiyo. Amashyi menshi kuri uyu musore bamushimira n'impano ye. Hari undi bavutse n'ubundi Gasogi yavutse nabo bagiye kumushimira, niyo mpamvu bazanye ririya bara uraza kuribona. Ati turagushimiye neza wa wundi wafanaga Gasogi rwose. Mu gitero cyane bagikoze Gasogi yatsinze 3, yatuzanye n'umutoza w'umugore, niyo mpamvu. Kandi ati turashimira mwese hari sister yo gerase mama ati yamana ati uretse ati imana ye yizane narayiteguye ati mama ati burya ubwo bamwe bagiraga inama nziza, ukanyigisha no guteka, ukanyigisha no gukaranga, ukambwira uko bateka ibiryo by'umugabo, narimba narabikurikirana. Niyo mpamvu ataba yazanye impano y'umukecuru uretse abanzi babwira yawe maze mama yego utyo. Muhuze ibiganza dushimire Donata kubw'igikorwa cyiza amaze gukora. Agira sisita we, agira mukuru we. Uriya mukuru we namwigishije kwambara, uriya mukuru we nawamwigishije kurya, kandi ngo yaramuhekaga. Rero ati ntacyo uzaba, ati ngiye kuguheka n'Imana izaguheke, kandi ibyo nabyo araza kubihemberwa. Reka twakire mukuru wa Donata n'uyu mumamashi cyane, uyu yamubereye mwiza cyane, n'ubu aracyakunda. Banza umuhobere yawe kinamutanze nawe mutinyi, yatamutinyura yari kujya mu kibase. Mumamashi cyane ntabwo tuba duteraniye yari kujya mu kibase kabisa. Yaravuga ati yari agezeyo nzaba bimeze neza, nta muntu nta mukora mariketi ibintu bigenda neza. Ati impano yawe warakoze, nzajya ngufatiraho urugero. Ati kandi ubwo n'umugabo wawe njye nzakurusha gukunda Christophe. Nuko maze rero. Nyuma yo kwakira izo mpano, reka twakire, ntabwo dushimira uruhande rumwe, reka dushimire n'ahandi. Mubanze mubasuhuze, ariko mwiteguye kwakira impano, mubashimire neza uwo twerekeje iwacu. Ahantu twerekeje rero hera ibitoki, ariko ubwo hera ibitoki ntimuntunge intoki, muntunge intoki, ntunge intoki nanjye. Reka twakire umubyeyi wa Christophe, mama wa Christophe. Niyo mpamvu nibo duheraho muri iyi minsi, nibo duheraho kuko uburinganire bwaraje. Umubyeyi wa Christophe ufite impano, umubyeyi wa Christophe nawe yegere hafi umubyeyi we, yegere hafi. Ariko mu muhamagazi niba mugiye gusoma nawe, kuko iyo mudagiye kwishema n'isheja ngo abyare Christophe, Christophe yiyandikira muri cya kigo cya kindi nizashika bizeho nigirayo bazafata neza. Ati mukazana wanjye turakaza neza, ati nzagufata neza, ati kandi uriya uzigira byinshi iwacu, urakaza neza mu muryango wacu. Ati mama, ati twaguteguriye impano, kandi impano yego ama yewe, ati uzahora udutiriye umugore, ati ntazagire umunsi n'umusiba, niyo haba hateranye inama ya perezida uzagende wambaye urugori n'impano yacu. Ati kandi turwaye agaseke, ati kandi gapfundikiye, agapfundikiye gatera amatsiko kubera ibyiza wadukoreye. Abona Christophe ukuntu ari guseka de, ati narakunze uriya musore yaromaga cyane. Niyo mpamvu yateguye n'impano yabyibutse. Maze rero ati mubyeyi, ati ntugende tutagize icyo tukubwira ngo tukwambike ikamba mu ruhame rw'aba bantu bose babireba, bose babyumva. Muze ngo bose babireba tuzashima Imana, niko uwo mugabo yaririmbye, ariko bose babyumva. None kumugaragara izuba riva, niko yabivuze. Ati turakwambika ikamba. Donata ati njyewe Christophe uri indashyikirwa mu bubyeyi, ukaba indashyikirwa mu kwita ku bana, ukaba indashyikirwa muri byose. Iyi foto rero uzayibone. Ibisubizo byanyu ndabifite hafi, bifite hariya, ntimugire ikibazo. Maze muramubireba umunsi muwambere mwafashe icyemezo, kuko na pasiteri nabategereje, na gitifu nabategereje, musigaye muteza ibibazo bikomeye cyane, ariko ndabakunda cyane. Ati uri indashyikirwa mubyeyi, warakoze kubyarira umugabo, nanjye umunsi nk'uyu turakuzirikana. Maze rero arakoze, reka tumusabe asubire mu byicaro bye, kandi tugiye kwakira umusaza. Umusaza wa Christophe, nahegere namwegere, umusaza mwiza cyane watubyariye, ariko mwamuhaye amashyi, mwamwakira wa mwana ni mukubona niyo. Ubwo rero yatubyariye umukwe, nabo bagiye kumushimira, bamushimire ko yabyaye. Umusore yari gukina volleyball, uzi ko ibiro yabitera akanatsindana no muri basket, uzi ko ikipe yacu yatsinze Amerika, ndababwiza ukuri. Ejo bundi yagaraguye Amerika itera 49 kuri 32. Ntabwo ni umunyamakuru w'imikino, munyitonde mumamashyi, nkabona mbabwira gusa nuko bimeze neza. Ati rero umva Kristo, uretse banze mu mategeko, banza wigere iyo ngofero, banza uyigere, banze ndebe niba wava mu perezida, niba uzatera ikirenge muke, banza uyigere, kuko iya papa wawe ushobora no kuyambara ukayigera ndebe niba, banza uyigere ndebe. Mwamubonye? Cyangwa nabonye mwambike maze umubwire uti ntuzanyagirwe na rimwe, izuba ntirizakore mu kibuga, ugeze mu maracyari urwara. Ubu muri iyi minsi ntabwo urwara rukitwa urwara, ni urubuga rw'ibitekerezo. Ni urubuga rw'ibitekerezo. Amashyi mu gacikaci. Uriya ntabwo ari perezida, ntabwo ari Salva Kiir, ni Museveni. Amashyi menshi cyane. Kuko nawe ati rero iyi nshyimbo Nuramuka ugana mu Rukomo ujya Rukomo, uramenye imbwa zazindi zitwa za Bikomo ntizizagire n'imwe ivuga, uyikubite isubireyo. Amashyi gakikakikakikakikaki. Reka gitifu wahangaha bakwita gakikaki, nimudakoma ngo gakikaki ubwo muragenda njya kwirebera gitifu ndi niko yitwa. Amashyi ubwo nayabonye rero ati turamushimira. Reka rero dukomeze twakire impano za ba nyirasenge. Ba nyirasenge niko impano za ba nyirasenge. Ba nyirasenge reka barimo nkurikizaho kuko ngo bari bazi kotsa ibijumba. Ba nyirasenge ba Christophe aba ngaba ku kintu cyitwa umutsima, ntabwo ari umutsima w'ibigori, kuko umutsima w'ibigori se ko witwa kawunga, ariko hari umutsima mwiza w'amasaka. Ba nyirasenge ba Christophe mwigire imbere, abafite impano za ba nyirasenge mube hafi, nimwegere Christophe yishimire ba nyirasenge, kuko buryo iyo udashimye nyirasenge uba ugiye gusenga, kandi hari igihe ushobora gusenga nubona ibisubizo bitewe n'uko tubasha ababyeyi. Mama uguteka n'agatoki karimo ubunyabugwize ngo baroroshye se? Bazamuha ikizamini, donaze ikizamini cya mbere uzahawe ni ukumenya guteka ibiryo by'umugabo, ukareba niba koko byujuje, ukabitekwa neza bikazamo ibiryo bitera imbaraga n'ibyubaka umubiri. Ariko hari n'ibindi byaje muri iyi minsi ngo byongere imbaraga, uzamurinde kujya gushaka ibiryo byongera imbaraga. Nuko ati tuguhe impano kubera ibyiza wakoze. Ba nyirasenge bizera ko mwabaye hafi, nimunyumve neza kuko ndi kubareba, muri kunyumva inyuma kumwe nkababona imba namubone. Namwe nimwegere umukazana mumubwire muti ngwino mu muryango twiteguye kukwakira. Ati oyi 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 Donata we uye kumvita azahabwa, banza uvanemo urwego bafite ni uye ubwire ati uyu munsi kuva uyu munsi nitegura uru na Kagame yadusuye, uzajya ubitega bamenye yuko wigifite. Kandi n'ibyo amashyi ngo gakikakikaki hariya yabona. Ubwo rero ba nyirasenge turangije kubashimira, reka twegere abavandimwe ba Christopher. Hari barumuna ba Christopher bagize ishyari bahita bafata icyemezo, muraza gusubirayo, reka muraza gukora indi nama, ibyo muri muzagaruka nabibonye. Barumuna ba Christopher babiri nibateguke, barumuna be ni barumuna be bashiki be, naza kubahamagara mu kanya. Barumuna ba Christopher, umuntu ufite impano za barumuna ba Christopher dore bari kuza. Bariya mu kuririmba baririmba mu ijuru rito ngo bagufite babyumva bamenye umugisha nagize. Ibura n'iwacu ntabwo iririmba icyo, ntabwo ngewe ndi kwiga. Murakoze cyane. Maze rero tugeze kuri barumuna ba Christophe, ufite impano ya murumuna wa Christophe, mwamubonye ko afite ikibazo nawe ari muri ba bandi bakiri ingarama, bakaba ari ingarama kirambi, muzabatsibure bakigatsibo, noneho n'ibyanga mubajyane muhure, ariko muzabona ibishyimbo muzahure muganire. Imana iyo barumuna be abati barakoze kumbanira ndi undi areze murumuna wa Christophe wundi ari hera. Ubwo rero reka nihamagare bashiki be, ubanza yagiye gushaka ikira, barahari bashiki be nibo baje, bari bashiki ba Christophe, bazi gukubura kandi bakinye basere kumubona ariko bite cyane ko mutabyishimiye se? Buriya niba nakwiriye impano kuko si wamutekeraga saa sita uzamuye muri segonderi ukuntu yamwakiraga neza, mwari kubona umusore umwana kuriya se reka yari kuba yaragwingiye, bamurinze gwingiye. Bashiki be rero nibaze bakire impano zabo. Ntibegere rwose, ntibegere hano. Mama batambuka murabibona namwe baza. Babandi batumye batuzanira ka kabazo murebera hano hafi baraberewe. Usibye ko hari umuntu wabwiye ngo baraberewe, baramubwira ngo naberewe, ngo nibereze, ngo wabonye mu isudiyasi, reka waberewe, baberewe se yuko ye mubashimire kubaha impano zabo kubwo gufata kandi agafata icyemezo cyiza. Abantu bamwingiye bose bafata ibyemezo bibi bakarongora nijoro niba tujyanye kwa padiri cyangwa kwa pasiteri, abo baba barakwigiye. N'abakristo bakwigiye mudaheruka gufata Bibiliya, burya baba barakwigiye mujye gusoma Bibiliya, mwe gusoma umusa no gusoma misa gusa, musome na Bibiliya. Ati warakoze uzi uzakaga barabaguhaye, karakubwira ngo bivemo, karakubwira ngo bivemo. Ariko sasa niba ari igarama kirambi abasore bo abakobwa n'iryama he ngo n'iryama kirambi, ubwo bazagerageze nabo babivemo. Hari abandi rero, hari abandi bateguriye impano, hari abandi Kristo yateguriye impano, kandi reka twakire se wabo wa Christophe, se wa Christophe, umuntu ufite impano ya se wa Christophe, kandi na Mariana aba ari hafi, yigire hafi. Mariana nawe amaze kuba hafi, kuko indirimbo Mariana nimba ko Adamu na Mariya. Mariana buriya nawe yagize neza. Maze rero ubwo twabagaha, ubwo twagendaga irukomo, hari igihe twanyuraga kuri mama akaduhuza mama Jyozo, nawe ngo witwaye neza. Mama Jyozo ari he? Mama Jyozo witwaye neza, warakoze kubahoza. Iyo yariraga ngo waramuhozaga. Mwegere rero bagwe impano yawe, kandi iyo mpano njyewe nyikubwire na gitifu yayoboye inama, uzajye wigisha abagore, ukomeze umwigishe, ubatoze kubaha umugabo. Hari abagore basigaye bataha ubukwe ntibagende n'abagabo, bakamera nkanjye wagiye uyu munsi, ariko mama Jyozo yazanye n'umugabo rwose. Niyo mpamvu bakwambika ikamba ryawe kandi bagushimire. Maze rero aka kanya k'impano, basuriza aha, mwacyukiriza aha abakobwa bacu, niyo muri mwerekeze hariya babone mwabonye ibisubizo. Muba amashyi cyane kutuzanira impano, ndashaka kumenya gushaka ibisubizo. Maze muhaguruke, nyamuneka abicaye mu majyepfo n'amajyaruguru muhaguruke. Bazaniye ibisubizo bingana n'ibibazo mufite. Umuntu nimusubize nabi, ubwo nyine ubutaha namwe muzabibona, abasore bacu n'ababyibushye. Maze reka nisamire Donata kongera umuhoberere Christophe. Mama, reka tumusabe n'abo basore bakugaragiye werekeze aho uri bubereye. Nuko iravuga iti umuntu ntakabe wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Ukwezi kwakaga inzora, maze utunguka umwenyura, amajwi yose numvaga muri njye araceceka, numva iryawe gusa. Kuri rya koranabuhanga ryawe ryiza cyane, abanza kugira ati umva, bazabone bagushaka, bagushakishe, bagushakishe, uyu musore muzamushakishe wose. Bamwita Anastase Jean-Marie Yohane Mariya Vianney. Komeza. Ejo bundi bari kumusaba bati nyamuneka uzamuzane muri uyu murenge wa Giti. Reka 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 reka, ntabwo mujyana Giti, ahubwo reka mujyane mu Rukomo kuko niho bakoma. Ye nyamuneka nimwegere, muze kwegera uko mubona. Ye ni munyishinga, jye nunzwe n'amagambo, jye nunzwe n'amagambo. Wa musore ati kabaye kabaye. Niko umusore bamuhaye arangira ati karabaye kabaye. Maze rero boneza bashwekere bashwekere bashwekere, maze ubahe ze kubona uko maze rero niba ari umwakira Donata mugabona ntashobora kubura icyo gusoma, ntakabura icyo gusoma, azajya abona icyayi ku meza ntabwo atekereza vuba neza. Mu kanya rero muraza kubyirebera, ndaza kubibabwira, mbabwira ni uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda, amakuru yo kurya no kunywa. Ni amakuru ntabwo tubonera hariya uko umusore yaturukaga mu Rukomo akazamuka agahura n'umukobwa witwa Donata, ati njyewe ndakuzimanira, yarangiza akaza kubyibonera rero, ati ndabanza rero nizimanire umugore wanjye, kandi ngiye guhera ku wabanje kuvuga je t'aime, wabanje kuvuga ngo I love you. Nindavuze uwatangiye, twarangije rwose, twarangije kubibemerera, uwavuze ngo I love you ni Christophe. Amashyiga gacikacika buriya umugore wavuze I love you ntibakwegereze, wegere umugore umufate, wegere mufate, mufate ku rutugu, mufate ku rutugu, mufate ku rutugu gutyo, maze rero mwihere uti umugore wanjye nzaguhahira. Ubanze mubwire iki cyo gufata fata, nyamuneka fata urwo rukebano gutya gutya, yego banza bati ku buzima bwacu, bati ku buzima bwacu, bati mbese bize kubageraho. Maze rero cyo musomye nti muhereze mwakire, ati umugore mwiza nzakwitaho, nzaguhahira, niyo bazantuma i Bugande bakamuha n'i Buraya, nzajya muzanira impano, ujye utahana impano buri munsi. Ati nanjye ndamwishyura. Christophe rero umugabo waciye bugufi, yagica bugufi, umwongere ni umugabo yamugaburiye ukamwongeza, umugabo wariye n'umuhanga mama. Maze rero tuzasangira akabisi n'agahiye, aho mwasangiye ku mazi, musangiye no ku bisi no ku bihiye. Yego mama, ati ndagutoranyirizamo, ati ntabwo upfa guhaha ibyo mbonye, kandi koko umugabo uzi guhaha ibyo bazunguzayi aha ibyo muri butike byiza akabizana, niyo mpamvu ari gutoranya. Buri wese ari kureba ibyashimisha mugenzi we. Umuntu ari kunyarukira kumuhengerera, aha ati no mu kidaho nzajyayo mbidahe, ariko sinzizera ko washonje. Niko biryoha, biryoha bisanzwe guteka, tuzi guhaha gusa, tuzi guhaha, kandi iyo wahashye ugera neza. Ati tuzabona dusangira ibyiza, maze noneho nimuteke nyabuneka musangire. Murakoze cyane. Iwacu murakoze cyane. Ubu ni ubuki bwo gutegutsa, iyi ni ya nzoga yo gutegutsa. Rero reka tuyakire rero, reka nsubire mu cyicaro. Murakoze cyane. Ndaje rero n'andi makuru yanjye ugiye kumbwira, ariko atari kure n'ayo twahoze tuvuga. Igihe cyarabaye cyo gukomeza gusaba irembo, irembo turaribemerera, ndetse tugusaba gusiga abarinzi kuri iryo rembo wasabaga rya Donata, uti nabyo urabikora. Nyuma yabwo uzana none. Dusaba umugeni nyirizina, dusabye umugeni uramwemererwa, ndetse uza witeguye, uradukwera, turagukosha, impano zose turazibona, ndetse n'inzoga zandi ziherekeje zose ziratangwa. Hanyuma kugeza ubu nyine kuri uno mwanya wongeye kandi kuza uje gutegutsa, ndetse uzanye n'ubuki ariyo nzoga yo gutegutsa. Usaba isezerano ryo guhekerwa. Rero nanjye rwose ntabwo ngitinda kuko tuziranye. Elias uri inshuti nziza, kuko natwe turi inshuti zawe nziza, ariko ugukebera niwe umenya urugukwiye. Uti indayabukuru ni twebwe uyihaye kugira ngo tuze kumenya ko tugomba kuguhekera, ariko ibyifuzo ni uko wahekera. Ndongera nsabe umuryango wanjye wo ku musaza Felicien, murumva ijambo rya Elias rivuye ku musaza Kabera akeneye guhekerwa. Ibintu byose twari dukoreye nk'uko uri kubivuga, nta kibazo cyavutsemo. N'ubu rero icyifuzo cyiwe kuko yanzara icyogeje igikomeje, aracyakeneye wa mugeni twabemereye, ariko kandi yakeneye guhekerwa. Muranyemerera ko nza kumusezerana niyo guhekerwa? Murabyemera? Murakoze, tubashimire, tugize neza. Gihagaze rero gifite indangururamajwi, ndagira ngo nanjye nze kubaza Elias, ndamubaza hanyuma ndaza kuguha igisubizo nyuma yo gutsinda icyo kibazo, kandi ndabizi ntabwo kiri butsinde. Urambwira icyifuzo cyawe, turagukunda Elias, urabizi, kandi ntabwo tujya tukurusha, kandi ibyo usabye tugendera kuri wa murongo muri Bibiliya uvuga ngo usabye arahabwa, kandi ntawe tugusaba ikibi, dusabwa ibyiza. Urifuza guhekerwa ryari? Uratubwira itariki, tubwire ukwezi, tubwire umwaka, tubwire n'amasaha, icyo wumva kikunogeye twe turaza kuguha igisubizo. Murakoze cyane. 2023 ku isaha ya saa 8. Urakoze cyane, urakomeza uhagarare kuko uracyasaba. Hanyuma numvise amatariki yatangiye, ariko ndeba hano niho haba hari amakuru yose yacu. Ingengabihe y'iwacu, sinakubwiye ko tuba dufite ikoranabuhanga, abasore baba baramaze kubitunganya hanyuma bakabimpa, dore ko tuzagenda kuri iyo tariki rero ya 12 ukwezi kwa 8 umwaka wa 2023 ku isaa 8 z'amanywa, ku gicamunsi ugenda kugera ku gicamunsi. Twasanze nta yindi gahunda dufite, abasore bacu bariteguye, bazajya mu gishishi, tuzaguhekera. Maze nanjye ndagushimiye, Imana ikumpe umugisha, kandi abo twajyanye nabo bafashe kugushimira, urabyumva kuzuye umutima gasesekara. Murakoze cyane. Ngikomeje umwanya wampaye, ndagira ngo iyi nkuru nziza iturutse mu muryango wa Felicien ntabwo nayiherera. Mwanyemerera rero, ndabona no kurara byari ngombwa, ariko aya makuru anyuze uyu mutima, najya kubwira umuryango wa Kabera nkababwira inkuru nziza y'itariki muzaduhekera, maze nanjye nkarushaho kuruhuka kuko ntavukije umutima. Murakoze cyane. Murakoze. Isomeho ndaje musubize. Ngombwa kugira ngo batangiye kumva abahungu bo kwa Felicien ko barimo kuririmba, abahanzi bakomeye murabumva, n'abakobwa beza baho, ibyo kugira ngo uzabone. Eliya umeze neza. Ntabwo tuvuga nk'aba bandi bavuga ngo keza ntigahora mu itama, karacyarimo kandi ibyo usabye uravuga uti ukeneye kujya kuvuga inkuru nziza, ukeneye kujya kubwira umubyeyi wabatumye ko urugendo rwagenze neza, kandi natwe rwose dukeneye ko aya makuru ajya kuvugwa neza. Hanyuma ndaza kugusaba buriya ngo akebo kagirwa mugabo kare wakunsaba, none nanjye ngiye kugusaba. Mbese bigenze gute? Ariko ni bya bindi by'ubwana ndabwishwa, nta kibazo kandi nta kigoye kirimo. Uragira bamwe bajye kuvuga amakuru, isibo ntabwo ndi kumwe n'amasibo menshi, bamwe bajye kuvuga amakuru abandi basigare, kandi dukomeze tuganira. Muri abo basigare urasigaramo ndabanza mbimenye. Murakoze cyane, kuko dufite amasibo atandukanye, hari iy'ubutwari, hari iyo gukunda umurimo no kuwunoza, ayo masibo yose tuyafite. Ariko rero ubanyemerera ndagusigira iyo gukunda umurimo no kuwunoza, maze yewe unyemerere inyaruke gato ndangaje imbere y'ubutwari, kuko ngomba kugira ubutwari bwo gutumikira uwatumye, maze ngende ntambi iyo nkuru, maze kandi nanjye nimugaruke tugire intsinzi, dukomeze tugume muri cya gitaramo. Urakoze cyane, nayo ngize umuntu uri bugaruke, ariko ubwo mvuye kuri bugaruke nanjye ndakomera, maze nanjye ndebe neza. Nanone wongere wigire imbere hano, hanyuma uw'abana naze, umwana wanjye naze rero Elias Rebeka twabyita agacuragendo n'akaruzarugendo, ni impamba muri uwere inzira. Yewe mwana, igira hano turacyakomeje, agaragaza nyine mbese ko bafite amasibo menshi, kandi nubwo turi kumwe n'andi masibo, indi sibo iri gusigara, ariko nawe ukongera ukagaruka nta kibazo, ubiteganira hano. Ndagira ngo mwongere tubwire ngo nimugera mu nzira akangaka baza kubasomaho barabafasha. Urabona ko karimo ibara ry'urukundo, ibara ry'icyatsi. Ubwo mbese si ngombwa kuyigeza i Kigali, ni ukuyirira ku bintu ushake, ariko hariho ntabwo ugeza i Kigali, aho ushaka kugera byose biba ni ibyawe. Yego. Hanyuma hano hariho n'ababyeyi bonsa bariya basize abana bakaza bashaka iyo batugeze mu rwa Gasabo rwose nta kibazo. Ubwo rero ibi byose nta jyana hariya hariya yasa n'indaze bigizwe ibindi bindi kugira ngo Eliya Karame. Ndagukunda tunagushima. Hanyuma iyo ni impamba ni akanozarugendo, maze rero muze kugerayo amahoro, kandi nimugerayo muzatuyaje neza, muzatuvuge nziza, muzatugurire, muzatuseke, kandi muzababwire uti turabakunda. Umuryango wa Fesiyani urabakunda, intero ya yindi kujya musanzwe mubazi kuvuga uko bakimeze, kandi twishimiye umuryango wa Kabera twese bategetse bwa nyuma agasozi kamaze kagazamuka akamuka birakomeje ibyaha. Hanyuma kandi tubifurije umugisha w'Imana. Urakoze cyane. Urakoze kandi bakugisha uragira uti gahunda n'ingero y'amahoro, nawe gahunda isigara amahoro. Urakoze cyane. Turagushimira imirimo itangaza wakoze n'iyo ukora n'iyo uzakomeza gukora. Turagushimira ko waremye umuntu mu ishusho ryawe, kandi turagushimira ko n'aba baduteranije uyu munsi baremwe kubw'umugambi wawe. Wewe uhera mu itangiriro ukamenya n'iherezo. Wari uzi ko uyu munsi tuzakorera ibirori hano, kandi uzi uko bizatangira n'uko bizasozwa. Turabigushimiye Mana, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tunejejwe n'uko uyu muryango witeguye ukanatwakira, ibikorwa byose bikagenda neza. Uravuze ngo tuzagera bakatwakira, tuzabasabira umugisha. None turawubasabiye Mwami, umugisha wawe n'ube hamwe n'uyu muryango n'inshuti n'abavandimwe, kandi umugisha wawe ube hamwe n'ubukwe n'umugeni, umugisha wawe ube hamwe n'imiryango yose, imigisha yari hamwe n'inshuti n'abavandimwe n'itorero, kubw'imirimo yose yakozwe n'isigaye gukorwa, umwuka wera byose abigenze neza. Dusoje dusaba umugisha kandi twerekeje ku rusengero, twerekeze no mu rugo rushya rw'abageni. Iyo mirimo yose n'ibyo bikorwa byose turabisengeye kugira ngo Nyagasani ubera hose icyarimwe ubanemo natwe, kandi natwe bitubona byose bisojwe neza, turakomeza tugushimire ko byose bikomotse mu kuboko kwawe kwiza. Ndagushimiye ko ubikora uko ushaka, mu izina rya Yesu Kristo Umwami n'Umukiza wacu. Yesu ntacyo twarunganya, amaraso wamenye yatugize abana b'Imana, twari abanyamahanga none ubu turi ubwoko. Shimwe Kristo watwitangiye. Abarushye baremerewe nimuze mumusange, imitwaro yanyu arayibaturana kabuza, niwe wenyine uruhura abarushye. Abarushye baremerewe nimuze mumusange, abarushye baremerewe nimuze mumusange, imitwaro yanyu arayibaturana kabuza, niwe wenyine uruhura abarushye. Mwemerere Kristo abayobore, kuko ari umugwa neza, yoroheje umutima, azuzuza amahoro n'ibyishimo muri mwe.